nyawera wampaye umwana wanje kabondo ndakubwira aho umwana wawe ari hambwire nyine umura nzaza vuba kandi ndashaka ko tuzahita dupanga ibintu by'ubukwe okay nta kibazo nuza tuzabiganira ubwo gahunda ni gahunda yeah hariya mu kamika kamika zina wari kubyangombwa ese nago bibuka ko nakubwiye ko atariho biriya ni ibiki numvise bijyanye n'iki se ariko bwo mama ubwo uzi ko ibintu we nawe yaramuba muri gukora ari hohoterwa cyusa baragohoteye ngira nimba gote tujye tubibwira shamika bose agenda bafunge Hanyuma sekuru ahangaha bite barwariye hano muri bino bitaro byaha harwaye kibyagenze gute muri uko kwese papa yakoze impanuka kata nta muntu umwe wapfuye gusa barakomeretse cyane ariko papa batubwiye ko bari mu musezerere muri iyi minsi ari koroherwa ariko ndizera ko iyo modoka yabiri mu bwishingizi papa ni umusirimu cyane mu mutwe ubu yari afite ubwishingizi muri Radiant Insurance Company umwihariko Radiant yazanye muri uno Rwanda nuko umuntu ashobora kwivuza ku giti cye cyangwa se akavuza umuryango ikindi kandi ashobora kwivuriza mu bitaro byose by'igihugu cyangwa se iby'uturere ikindi kandi ibitaro bimwandikiye imiti ashobora kujya mu mafarumasi yose agafata imiti yose bamwandikiye ubundi Radiant kazishyura nge ibyo uri kumbwira ndi kubyumva mu matwi nkumva ni nk'igitangaza ibyo bintu byose urambeshye niba uziko ndi gukubeshya amashira kinyoma naye afata telefone yawe mwereke andika 2050 bahamagare nonaho usanze bari kuyivugiraho mbese bari bize ushobora guhamagara 07788 1093 ikindi kandi ushobora kujya kuri website ukandika www.radiant.rwa cyangwa se ukajya ku mbuga nkoranyambaga zose ushobora kubona amakuru ya Radiant Insurance Company wifuza umva urakoze umva bare ntabwo usuye papa kubera ko ntarimbize ariko muri iyi minsi ndamusuye niba yanatashye nza musanga mu rugo gaza inkuru y'ubuzima bwanjye uko byatangiye naho byarangiriye ubu ndishimye ariko si ibya buri munsi kuko Imana yakoreye mu muntu wayo amfasha neza ubu si byanjye bizarangira gute ko mba mbona iby'umuryango wanjye n'ubundi nta mpinduka bigira Mana mba hafi kuko nkeneye kunezerwa nk'abandi bana twari kamyo Ikamyo, ikamyo, pa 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 pa. Pi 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 pi. Uyu se yabaye iki?
Ariko rero nyamara ibi bintu kabonda bimaranye igihe. Ariko se koko kabonda wanjye yabaye iki? Aka ni imitwe kabagateka. Shamika! Shamika, ndagukunda cyane. Ariko hari abantu badashaka ko tumenyana. Kabondo, ngwino nkwitabari. Nyiza, nyiza uhera. Genda mva imbere. None se singuye Shamika. Atwaye Shamika. Umva Kabondo. None se singuye Shamika. Niwe utwaye Shamika uyu. Kabondo wabaye iki? Zana Shamika wanjye. Singuye se Shamika. Uyu ni Shamika. Numutwaye. Shami, wambabari ukabugiye akabanza gatuza. Atwaye Shamika. Urakoze. Yitwaye Shamika. Chasukuna yari byiza byatari ndombwe ubwiza bwanze ubwo sukuna sigaye dusokana ngewe na mama umva bari ubugiye gusa ibaze ndumva ari ubugiye nange nzabwira papa ashaka undi mama sha reka ngubwize ukuri urukundo ndi kubona muri iyi minsi nta hantu nigeze ndobona pe ariko buze ndababara gato papa yanjye ati cira hano mwana wanjye ari we mbega byiza Shamika uriya mugabo wamwohereje wabo aho yazakugwa ariko nta nama zawe nyeneye Shamika mwana wanjye nyamara ushatse wanyumva nka papa wawe dore ndi mukuru ibyo mbona si byo ubona uri mukuru Ese ubukuru bwawe bwawe kumariye iki? Ese abakuru nibo bafite abana babo ku ngufura? Nyamara n'inama naguhaga. Jyana izo nama zawe ntazo nshaka. Ikindi kandi kabundo ntabwo namwirukana ngo nukameze kuriya. Kuko yambaye hafi. Umva yabayeho mutari. Rero jya ungabanya kunzanaho ibyo bintu bya ngo nimumfitiye. Shari fake. Kunze kase sibyo. Yesu we, gusebaye byiza amashuri yafungura. Nukuri kwirwa mu rugo bimaze kundambira. Ninde se bitarambiwe. Ahubwo ngende kwibaza ukuntu nzajya ku ishuri nka siga dadi. Ariko dadi yabaye dadi muri wowe. Erega ndamukunda cyane. Sha Imana izabafasha azabakomeza babere mwiza. Shaka kumbibona azabikora pe. Ese mama wariye ko ntamubonye? Mama yari yajyanye na dadi ku karere ku bintu byerekeranye n'ubutaka. Ok, sanje ngiye gutaha. Maze wakoze kuza kunsura. Mbega wowe. Ndeba se. Ngabwo wabyarayabyara kana kagahungu. Aha. Mama gwagize vuba koko Shamika tudusanga ngawe nicyo cyaye. Rakose cyusa.
ubundi wazambabara ukanyingingira Shamika ukareba ko yambabarira. Ibyawe na Shamika ntago njye bindeba, ni ibyanyu mwenyi. Akose icyo sa ko wabimfasha mu kandi yakumva. Ahubwo agira vuba umwe icyo cyaya atagiye dusanga na kamera nayo. Arewe. Cyo sabe ni ndabikose. Shamika rwose ndagusabye rwose mbabarira n'ukuri. Iminsi ibiri nta kintu na kimwe ufata. Nicyo gihano nkuhaye. Cyusa. Honora, ibibazo byose ndabikemura. Mwana, reka guhangayika. Icyo kibazo ndagikemura. Wagikemura ute se kandi mbona ibintu byose Shamika yiyemeje bikora? Ariko utekereza ko ibintu byose ari ukubizahora? Ntabwo ari ukubizahora buretse ndakoreka uburyo ngikemura. Ega mama we hano ri nk'ikivume. Kandi rwose ntabwo ngomba kwemera ibintu byose uzajya umbwira. Niko nyamwe. Ariko ngubwo wagira ko guhangakisha abana bawe koko. Wakijijwe ukareka amanyanga. Haki iki kinaze giteye giturukanye. Ko nawe uri mu bintesha umutwe. Umva nyine ko ari abana banjye. Ese ubundi uri ndushuka umwana ngo ajye kukuzana ibiryo? Wakihanganye ukamera nk'uri mu masengesho ko na Yesu inzara nk'iya yinyuzemo. Wowe uvuga Yesu uramuzi? Wowe uramuzi? Wowe Higiro wowe uzi Yesu? Wowe uwakubwira bwakwira bugaki? Bisa ngo wowe kwasi. Izo ni shitani zikwaritsemo. Asundi pita. Kuki ushaka kutwihutisha ubwo? Be. Ino lagi sumo. Kuri isi kongo kumwe cyane. Niko nshaka kubana nawe. Sibyo. Kandi sheri. Mu kubaho niraza njye nyine. Ndabira. Maze kuramirwa pe. Be. Kandi werega biba byiza uyu muntu abyaye hakiri kare agakurana n'abana be nta mpamvu yo kubyara mu zabukuru. Yego mana shiri. Niba ari uko bimeze rero nta kibazo ndabibwire mu rugo numva ikintu babivugaho. Wow. Cynthia. Nzagukunda nk'ukundi kw'akazi. Ubu buzima bwanjye shiri. N'abandi barabeshya. Ngo? Ngo abandi? Nyine. Be, nyine. Urumva ndi kuvuga. Nyine ndavuga ko nagusimbura shiri. Okay. Shiri. Karame. Nuko inange na muntu ushaka gusimbura. Ni we buzima bwanjye. Kamikaze.
kuva namaze kugera ku byangombwa byawe ndagufite. Ngiye kurongora uwo nakunze. Gusazaza mu rugamba rukomeye. Kuko mukaga sana nabizi intambara izaba ari yose. Aha, kamuzinzi rero ngira ngo ndabona urimo koroherwa. Yego dogita. Kandi bizamini twagufashe twasanze nta kibazo ufite mu mugongo. Ubwo rero oyaryama. Bivuge ngo rero ubwo muri iki cyumweru uraza gutaha. None se dogita. Zashobora kuri ya fayitiri ibitaro byanyu cyangwa muzamfungiramo. Oya kamuzi urasobanutse. Urasobanutse uzishyura 10% ayandi ubwishingizi wasabye muri Radiante yarabikemuye izayishyura. Yewe we irakabaho Radiante umwishingizi mwiza we burya muri Radiante isezerano ni isezerano. Hanyuma mukoma muryamisha aruhuke. Muryamisha aruhuke hanyuma ubwo ubundi ubwo tuzababwira igihe tuzabasezera. Yo, urakoze dogita. Shubite. Ni byiza cyane. Ese kuzi yameze gute? Muse haraho mukanya docteur atubwiye ko ari mu musezerero muri iminsi. Nse muri afite ubwishingizi. Cyane rwose. Ubu afite ubwishingizi bwa Radiant. Radiant? Cyane. Ubuze bya Radiant nibwo ko muri iminsi hari amakuru avuga ko barimo gutanga ubwishingizi bwo kwivuza ku muntu ku gitiki. Bari basanze batanga ubwishingizi bwo kwivuza ku makampani, ku makoperative, ariko ubu ngubu ngo batuzanye ubwishingizi bw'umuntu ku giti ndetse na famiye ye. Ikindi kandi buriya umaze kwishyura ubwishingizi baguha ikarita. Iyo karita niyo ugenda wivuriza ahantu hose wiyerekana ukivuza rwose. Mbabara nidukora ubukwe tuzahita tujya muri Radiant. Kubita impfubyi.